Ngira ngo rero twerekeza amaso yacu ku mbuga nkoranyambaga ni impaka zacitse benshi bakomeje kugenda batangazwa n'uwitwa Sankara Calixte wahoze avugira inyeshyamba za FRN zo mu mutwe w'iterabwoba wa MLCD FRN. Uyu rero aherutse gufungurwa ku mbabazi yahawe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Inyuma rero y'izi mbabazi Sankara ntabwo yigeze agaragara mu ruhame. Yewe rero nubwo bagenzi be boherejwe mu kigo cya Mutobo, Sankara icyo gihe ntabwo yigeze yajyana nawe ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru binyuranye. By'umwihariko abanyarwanda bakomeje kwibaza bati ese Sankara yaba aherereye he, kugeza ubwo rero muri iyi minsi noneho amafoto ye nayo akomeje kugenda bica bigacika, naho amafoto nawe akomeje kugenda ashyira ku mbuga nkoranyambaga mu bihe bitandukanye amugaragaza hamwe ari we mu rugo abayeho mu buzima bwiza, dore ko yanabyibushye cyane umugereranije n'uko yari ameze akiri mu mashyamba iyo ngiyo. Ndetse hari n'andi mafoto noneho amugaragaza ari Convention Center, bamwe bati yatangiye kwitabira zimwe mu nama zikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda, abandi nabo bakavuga ibitandukanye. Muri inkuru yacu rero n'ubundi turaza kwifashisha izi mbuga nkoranyambaga, ariko nanone tukomeze kwibaza tuti ese Sankara mu by'ukuri aherereye hehe, ari gukora iki? N'ubundi turaza gukomeza dusubizwa kino kibazo twibazaga inshuro nyinshi. Muhayikaze rero muri aya makuru tugiye kuba tubanamo nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu, ariko kandi anakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kureba hasi yanditse subscribe. Ni mu mezi ya mbere y'uyu mwaka rero nibwo byemejwe ko Paul Rusesabagina yasuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni nyuma yo guhabwa imbabazi mbere y'iminsi mike cyane bagenzi be bari bafunganywe burijwe imodoka bakajyanwa i Mutobo. Ni mu kigo gitangirwamo amasomo yo gusubiza mu buzima busanzwe bari abasirikare utaragendanye n'abandi. Rero nta wundi ni Nsabimana Calixte alias Sankara wahoze ari umuvugizi wa MLCD FRN. Paul Rusesabagina na Nsabimana Calixte Sankara bari bahamijwe ibyaha by'iterabwoba icyo gihe banafungwa, bamaze gukatirwa gufungwa imyaka igera kuri 25 ndetse na 20. Bafunguye rero kwa 24 Werurwe 2023 ni ku mbabazi z'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame hamwe n'abandi 18 bari muri dosiye imwe. Ni mu bagombaga kujyanwa i Mutobo rero byari byitezwe ko habamo Sankara witaga majoro mu gisirikare cya FRN. Icyakora cyo nk'uko twabikomojeho ubwo aba barwanyi bajyanwaga i Mutobo muberetswe itangazamakuru ntabwo yagaragayemo nk'uwari umuvugizi wa bagenzi be. Kugeza ubu ngubu n'ubundi ntabwo higeze hajya hanze amakuru yemeza ko yaba yarageze i Mutobo, ariko kandi we akomeje kugaragara mu muryango nyarwanda ndetse akomeje kugaragara hirya no hino mu bice by'umujyi wa Kigali. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe igorora RCS ni SB Daniel Rafiki Kabanguka mu minsi yashize yarebwe itangazamakuru ko yafunguriye rimwe na bagenzi be. Icyo gihe yagize ati kuba rero yaratashye byo yaratashye ntabwo twabitindaho, yatahanye n'abandi kuko itegeko iyo risohotse yako kanya rihita ryubahirizwa. Umuvugizi wa komisiyo ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare ni RDRC Nyirahabineza Valeri nawe yari yemereye itangazamakuru ko Nsabimana Calixte Sankara atigeze agera i Mutobo. Icyo gihe yari yagize ati ubu tuvugana aka kanya ntawuhari, mu bo dufite ntawe dufite, ariko igihe cyose azazira nta kibazo tuzamwakira. Yari yakomeje agira ati abaje bose twarabakiriye, ubwo rero n'undi naza tuzamwakira. Bariya bagombaga kuza guhabwa ariya mahugurwa, abaje bose rero twebwe tuba tugomba kubakira, ubwo rero n'undi nahagera nawe tuzamwakira. Yakomeje anasobanura ko kuba Sankara atajyanwa i Mutobo k'ibyo ngibyo ari ibintu bisanzwe, na cyane ko icyo gihe yagize ati rero ndakubwira nyine abazaga mbere bizanye ibyo byabagaho, usibye ko ntabwo tureka ngo bajye kwicara iwabo kubera ko umuntu abamaze igihe kirekire mu mashyamba tuba tugomba kubanza kumutegurira kujya mu muryango nyarwanda. Icyo gihe yaramaze kwemeza ko n'ubundi bishoboka cyane ko umwe mu bavuye mu mashyamba ashobora gusaba kubanza kujya mu muryango nyarwanda, cyangwa se akaba yabanza kujya guhura n'umuryango. Akavuga ko Sankara rero kuba ataragaragaye i Mutobo ngo nta kibazo cyo kubyibazaho gihari, ariko nanone ngo nahagera azakirwa anahabwe ayo mahugurwa yo kumusubiza mu buzima busanzwe nk'abandi banyarwanda. Icyakora cyo rero kugeza ubu
aracyagenwa n'ubushinjacyaha kuko ubwo yarekurwaga yategetswe kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa hatuye aho rero ubushinjacyaha gukorera inshuro imwe mu kwezi ku munsi bwagenwe n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze. Icyo gihe itangazamakuru ryanagerageje kuvugana n'umushinjacyaha ngo rimenye niba koko uyu Nsabimana Calixte Sankara yaba yitaba gusa n'amaginga ya. Turimo tukugezaho iyi nkuru umuvugizi w'uru rwego Nkusi Foste ntabwo arabyemeza. Nsabimana Calixte wari umuvugizi wa MLC DFRN wererakatiwe gufungwa imyaka 15 kubera ibyaha by'iterabwoba no kurema umutwe w'ingabo utemewe. Ubwo rero yasabaga imbabazi Perezida wa Repubulika ni mu ibaruwa yanditse kwa 13 kwa 2022. Nsabimana Calixte yatanze impamvu zigera kuri 5. Iya mbere ngo nuko yagerageje kwitwara neza kuva yafatwa agatanga amakuru yose yarakenewe ku bushake. Ati rero nta gato nigeze nshyirwaho n'umuntu uwo ari we wese. Impamvu ya kabiri yabaye ko Nsabimana Calixte Sankara yemeye ibyo yaregwaga byose akagerekaho kwicuza ndetse no gusaba imbabazi. Ati nageretseho kwicuza rero no gusaba imbabazi mu rukiko mwebwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nsabye imbabazi kandi Abanyarwanda bose by'umwihariko, nasabye imbabazi abantu bose bagizwe ingaruka n'ibitero byagabwe n'abarwanyi ba FRN nari imbere y'umuvugizi. Impamvu ya gatatu witandukanyije n'ishyaka rya RRM cyangwa se Rwandese Revolutionary Movement yayoboraga ari naryo yinjiranye mu ihuriro MLC DFRN yashinze umutwe wa FRN. Impamvu ya kane ati imiyoborere ya Perezida Kagame kuva muri 1994 yashyize imbere imbabazi kuruta kwihorera. Yavuze ko genocide yamugize imfubyi afite imyaka 12, maze akomeza agira ati ayo mateka yangizeho ingaruka mu mitekerereze, ari nabyo rero Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya bashingiyeho banyangisha leta y'igihugu cy'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, sinigeze nkorera leta muyobora, sinigeze mba mu nkotanyi na handi hantu twigeze duhurira ngo mbe navuga ko hari ikibi mwankoreye. Impamvu yasorezagaho icyo gihe asaba imbabazi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange nuko ngakeneye gusubira mu muryango nyarwanda gashinga uruko. Yakomeje agira ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ingabo z'inkotanyi mwari muyoboye zaraturokoye ngewe na mushiki wanjye gusa. Ni mu muryango w'abantu 10 ibikorwa bibi nishoyemo byanteye igihombo gikomeye cyane. Ubu mfite imyaka 40, icyo gihe yandikiye baruwa nta mwana nta mugore nta mutungo, ndamutse nkoze igihano cyose nakatiwe cy'imyaka 15 dore ko cyari kimaze no kugabanywa, nazava muri gereza mfite imyaka 52 yose. Kandi ngo yari afite ihogoza rye yari yarasize mu buhungiro, avuga ko akeneye gutaha akarirongora nkuko yanabisubiyemo ubwo yaburanaga. Sankara wari umuvugizi wa FRN akaba na vice perezida wa kabiri wa MLCD yakatiwe imyaka 20 y'igifungo muri Nzeri 2021, ajurira asaba kuyigabanyirizwa ikaba 15. Ni mu gihe ubushinjacyaha bwajuriye bwo bwifuza ko ahubwo yakongerwa ikaba 25. Maginga ya rero kuri ubu ngubu igikomeje kugarukwaho nyuma yo kuburirwa irengero kwa Sankara n'uburyo noneho yongeye kugaruka mu isura nshya. Yarabyibushye asa neza itamani ryose ndetse anambaye neza, biragaragara neza ko rwose abayeho neza mu muryango nyarwanda, ndetse yatangiye no gutembera umujyi wa Kigali akajya no kuri Convention Center. Bamwe bati yatangiye no kwitabira zimwe mu nama, cyane ko kigeze no gukomozwaho kashobora no kuba yahabwa imirimo ikomeye cyane muri leta, dore ko umuvugizi wungirije wa guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda mukuru Arinda nawe yaherutse kubibwira ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ko amategeko ateganya ko Sankara ashobora guhanagurwaho ubusembwa akaba yanashyirwa mu mirimo ikomeye cyane ya leta. Icyo gihe mukuru Arinda yagize ati iyo umuntu yababariwe se hanyuma ibihano bigashira ugasaba imbabazi wagize ngo ntushobora guhanagurwaho ubusembwa, ni intyoza azi kuvuga yize amategeko. Ugira ngo se iyi myanya twicayeho ni ubukode bwa ba data? Ibyo ngibyo rwose nta gitangaza kibirimo. Ejo cyangwa ejo bundi mushobora kumva Sankara yanahawe umwanya ukomeye cyane muri leta. Imbabazi abarimo Sankara bahawe
zerekezwa n'andi mabwiriza ku buryo rero uyarenzeho zishobora guteshwa agaciro akajyanwa n'ubundi muri gereza akarangiza igihano cyose yarasigaje. Ayo nguko rero nguwo Sankara Calixte kuri ubu ngubu yatangiye kwitabira zimwe mu nama muri Convention Center nk'uko bikomeje kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga. Rero koko nk'uko ari mukuru arinda yabikomojeho mu minsi ya vuba nta n'ikizaba gitunguranye mu gihe twakumva ko yahawe umwanya ukomeye cyane muri guverinoma.